Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Ukunzi wa radio inkingi ndabasuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspar. Turikuwa mbere ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 9 muri 2024 ndabasuhuje ni kuwa mbere tugiye gusengura makuru yaranze kimwe turangije cyo kuva ku itariki 2 kugera ku itariki 8 no kuvuga ejo ku cyumweru muri uku kwezi rero reka dutangire amakuru n'imvange ngiye kuyacamo nyavunagure nimwicare mwumve inkuru ngiye kuba kimwe muri cyumweru nuko Kagame ndabwa gutegetse ubwe bwa nyamunsi ngiye mbabwira bakomeje mu gukataza mu gushaka amafaranga. Inkuru rero yatangajwe ku itariki 2 z'ukwezi kwa 9 nivuga ko u Rwanda rwaguze na Rusiya intwaro ku mafaranga agera kuri 29 2,200,000. Muri iyo ntambara rero ya Ukraine abanyamerika n'abanyaburayi bavuze ko abarusiya kugira ngo batazajya bagura ibintu hanze ko nta madolari ashobora kwinjira iwabo. Ni ukuvuga rero ko u Rwanda rwabinyuzeho ruha amadolari kugira ngo nabo bashobore kugura ibindi bintu ahandi. Ni ibyo dusoma muri ikinyamakuru cyitwa Novaya Gazeta. Ni inkuru yo ku itariki 2 nk'uko nababwiye. Ntabwo ari ibyo gusa muri ibyo byo gushaka amafaranga. Ya dosiye yo kuzana abimukira mu Rwanda, Perezida Kagame yongeye kuyibyutsa. Murabona ngo le commissaire allemand à l'immigration propose un plan d'expulsion des migrants vers Rwanda. Iyi ni inkuru kwa gatanu z'ukwa 9 muri uku kwezi ejo bundi. Aha ngaha rero iki kinyamakuru Zone ni Bourse kiravuga ko uyu mukomiseri yavuze ko u Rwanda rugiye kwemera ko rwakwakira abantu bose noneho ngo bavi Burayi cyane cyane ariko bava mu Budage. Uyu ni ukuvuga ko uyu mukomiseri arimo aravuga ati twebwe abanyaburayi hari abanyamerika hari abongereza baretse nibohezeyeho impunzi mureke twebwe tubajyaneyo. Ibi nawe ni igitangaza Perezida Kagame ejo bundi ubwo aherutse muri ziriya ngendo yabonanye n'abariya bagabo abonana na Premier Ministre w'Abongereza ariko n'ibiriya bari barimo bacura imigambi mu bintu by'amafaranga ni igitangaza buriya n'ubundi ni ukuvuga ko yavuze ati muzane nyarye ni hahandi hanjye n'ubundi narabyemeye. Ibi ngibi byanyibukije kera tukiga Butare muri za kaminuza hari abakobwa bajyaga bavuga ngo atanga ibintu bye nk'inzoga ibishye wagira ngo u Rwanda rwo ni inzoga ibishye burya wihamagarira abantu kugira ngo bayimare mu nzu kubera ko nyine iba yabuze abanyuye. None se u Rwanda kuko rumeze nk'inzoga ibishye abantu bose bagomba gufata uko babonye bakamufatiraho yewe ni agatangaza aho Perezida Kagame azageza igihugu cyacu tuzahafatisha amaboko abiri. Ubu rero nabira nabyo biratangiye abanyaburayi rero baravuga bati aba bantu barimo batwinjirana ze ni muziko Kagame nitumubwira aremera bati upfa kumuha akantu ibindi bikagenda. Nk'ubu ngubu Perezida Kagame yarabyemeye nta munyarwanda yabajije ntaki ariko murabona ko dosiye igeze kure tubitega amaso. Inkuru yaciye igikuba muri iki cyumweru n'aha ngaha nayisomye mu kinyamakuru cyitwa Indatwa ngo imitungo y'umunyemari Mironko iratangira gutezwa cyamunara. Mwumva Mironko umuziko yagumye mu Rwanda ntihigeze ahunga ndetse akorana neza na buriya butegetsi ariko murabona nyine FPR ntiyibera akaga amaherezo imukubise urwunde hene nk'uko bigaragara. Amafaranga rero arishyuzwa ni menshi cyane kuko ngo baravuga ko ngo agomba kwishyura miliyoni 196,507 ngo akayaha Tade bagaragaza cyangwa bamuzungura hanyuma ngo akaha abazungura Bihira Juvenal akabaha 387,321,321 abazungura Yamuremye Pierre 205,600 ewe hiyongereho igihembo cy'umuhesha w'inkiko. Ibi ngibi rero ngo baramwishyuza amafaranga ngo yaba yarariye muri iriya sosiyete yitwa Sirwa bakaba rero yarafatanyije n'abari abantu bakaba baramureze akaba rero ibintu byo bagiye kubigurisha hanyuma murabona ngo ibintu bazagurisha ni byinshi ngo hari ikibanza
kiri Gasave mu kagari ka Kicukiro kingana ngo na hegitari 10 gifite ubuso bungana na metero kare 14,000 gifite agaciro k'ibihumbi 800 gifite agaciro ka miliyoni 800 n'eshanu n'ibihumbi 224 umva ko ari akayabo hanyuma inzu yaratuyemo ifite agaciro ka miliyoni 200 n'ibihumbi 669 n'amafaranga 400 hanyuma ngo akaba yarafite kandi ikibanza giherereye ngo inyarurembo mu Kiyovu inyarugenge kigaba gifite agaciro k'ibihumbi ka miliyoni 400 n'ibihumbi 46 ibintu byari byinshi cyane icyamunara rero ngo kizaba kuri 15 z'ukwakenda uriya ake kashobotse mironko ntabwo ariko ari ubwa mbere bamwigera mwibuke ko igiye kubona mu rukiko rw'ikirenga yagerayo bakavuga bati wanditse ibaruwa idusuzugura cyane bamukatira igihano cy'imyaka 2 bagisubikamo bamukubita amezi 3 muri gereza kandi ngo agahita afungwa ibyo iki kinyamakuru vi Rwanda nticyarabyanditse icyo gihe ku itariki 3 z'ukwa 2 umwaka ushize niho bamukubise gereza ngo ibaruwa yanditse ngo yasuzuguye abacamanza ntabwo ari vi Rwanda ni gusa yabyanditse icyo gihe na iki kinyamakuru The New Times murabona ko cyabyanditse ku rukiko rw'ikirenga rwoherereje mironko muri prison aha rero n'umwaka ushize ni bya bindi ngo warose nabi burinda bucya bamwambuye ibyo byose kandi n'ibihano bya gereza rurageretse mironko rero nk'uko bigaragara barimo baramwigiza nkana kuko muri bya binyamakuru byombi baravuga ko ari ubwa mbere urukiko rw'ikirenga rwoherereje umuntu muri gereza ngo kubera ko yarusuzuguye umanza ari n'ubwa mbere hari inkiko z'u Rwanda zifasha ibihano nk'ibyo ngibyo ariko urumva ko bavuze bati reka tumanze tumukanyage tumwereke ko ibyo aravuga byose tumufite urumva ni nko kumukanga baramukanze none biracyakomeza rero buri rero mugomba kubyumva ko mironko n'umwe mu bantu bari mu Rwanda abacuruzi bose bari mu Rwanda muziko ubu ngo bagomba kubona hano musigaye kuko abantu bari barimo bafite amafaranga bose bamaze gushira mu nzira abangura Vedaste yarapfuye niwe wari umukiri ukomeye Rwigara Sinapolo yarapfuye baramwishe ni wari ukomeye mironko bamukuyeho kabuga baba bamukatiye ari hanze nawe nta kivugwa mbese ni ukuvuga ko ubu ngubu FPL bayihaye rugari n'abantu bayo ni bo basigaye bafite amafaranga uwitwa Mporanyi muzi ko nawe bamukubise ubundi hene Kagame igihe yavuga ngo Trafipro yari ya data burya Mporanyi bavuga ko amafaranga menshi yakuye muri Trafipro kuko yabaye konta uri wayigiye kirekire Kagame rero yabiciye isira aravuga ngo Trafipro yari ya data ngo ni nko kuvuga ati abantu bose bafite amafaranga niho bayakuye yarabivuze rero inzu ya Mporanyi nayo bayikubita cyamunara ntiwamenye ukuntu bateza cyamunara bariya bafite akantu k'akanyuze uwo mwanya bahita bakubita cyamunara bakagusubiza hasi nyine ukaburarangiye urumva ko iyo kugeza igihe bagurisha inzu warutuyemo ntawe ubusigaye ngibyo rero buriya akagatsiko iriya ngoma y'ikuzimu narababwiye ntifite ubutegetsi ifite n'ubukungu ubu byose iragenda ibyikwira n'abandi basigaye bararye barimenye tukivuga ibi byifunga turabona ko wa mugabo bari baragize ngo azabe depite bakabimubeshya Jeremy Musonera ngo arugiye kuba depite wa FPL agahita afungwa yahakanye uruhare rwe muri genocide uyu mugabo rero nawe yahuye n'uruva gusenya bashatse umwanya we baravuga bati harya ibyo ngibyo nabyo ntabwo bikomeye ni ukureba aho yari ari icyo gihe tukavuga ko yakoze genocide ntabwo bikomeye ubu rero ari mu y'abagabo yageze gereza deja kandi bari bamubeshye ngo agiye kuba depite ndetse ngo bari batangiye no kumuha ibyangombwa byose ngibyo nguko niko bakora ya nyunguma ya nyamunsi n'uko nguko ikora indi nkuru yavuzwe muri iki cyumweru tukivuga ibyo byifunga ni uyu mugabo witwa Dr Rutunga Venant ubucamanza bwo mu Rwanda rero bwamukatiye imyaka 20 murabona ko ahangaha ni inkuru yo ku Donderda ni kwa kane ni inkuru yo kwa kane yo muri iki kinyamakuru cy'abaforomo yitwa Nos kiravuga nyine ko umuntu woherejwe mu Rwanda n'Ubuholandi bamukatiye imyaka 20 ntabwo ari cyo cyonyine cyabivuze Emmanuel Neretse muri iki kinyamakuru Echo d'Afrique nawe yaranditse ati Dr Venant Rutunga nouvelle victime hutu sacrifiée par la Hollande sur l'autel de ses relations avec le régime du dictateur Paul Kagame Venant Rutunga rero uyu mugabo yari muri Zari 94 noneho abatutsi ngo bahungiriwe aratabaza aragenda ajya gutabaza abajandarume ati nyabuna nimuze murinda abantu abajandarume baraza Dr Rutunga abantu benshi bose mu bucamanza
baramushinjuye karahava. Ariko nyine iyo wageze hariya baravuga bati hariya ubu muramujenje kamwe ibiki mu kubitegereza imyaka 20. Mbese imanza za hariya iyo bakugeje hariya ni kimwe na nure ya mukobwa munyenyezi ya mudamu munyenyezi musiko no bamushinjwe bakavuga bati warigaga ati ntabwo nari muri university mu bantu bose bavuga ko muri university akabereka ko yari kiga mu mashuri yisumbuye akaberekana bulletin ndetse n'abamwigishije bakaza kubihamya bakavuga bati wagiye kuri bariyeri wategeka bariyeri akaza akavuga ati iyo bariyeri ntayo yagiyeho mbese nta kintu na kimwe cyamuhamye ariko mwumvise ko nawe bamanza we baramukatiye hari perpetuity baramukatiye ibya burundu ni ukuvuga rero ko ubucamanza bwo mu Rwanda nibyo uyu munyamakuru uyu musesenguzi Emmanuel Neltz avuga aravuga ngo Venner Rutunga docteur en sciences agronomiques vient d'être condamné par les tribunaux kangourous du Rwanda à 20 ans de réclusion. Za tribunaux kangourous nyine nka ziriye baravuga batuje hano bati turagukatira nta kindi tribunaux kangourous ntabwo bacurubanza barakureba bakavuga bati uyu nguyu ni mu kubitinuza batiriwe banashaka kurebe mbese usanga urubanza barurangije nibyo bita tribunaux kangourous ni n'ubucamanza butari bwo. Indi nkuru y'incamugongo yavuzwe muri iki cyumweru ni kuva kwa gatandatu ni urupfu rw'uyu mudamu witwa Sara Mateke akaba rero yari afite imyaka 50. Sara Mateke ibinyamakuru by'Ubugande murabona iki ni monitor yo ku itariki ya 7 kwa gatandatu cyarabivuze kivuga ko Ubugande bwose bwababaye cyane cyane abanyagisoro kuko avuka hariya kuri Kisoro murabona na Vie Independante nayo irabivuga hanyuma baravuga bati muri kigezi bahambye Sara Mateke n'uyu mudamu hanyuma ndetse n'iyi New Vision nayo iravuga ko yari ministre rero w'ingabo mu Bugande akaba rero ngo yarabaye ministre w'ingabo ejo bundi mu kwezi kwa kane uyu mudamu niho bamugize ministre w'ingabo. Kumugira ministre w'ingabo rero wagira ngo hari barimo bamugerageza kugira ngo kuko yabanje kuba ministre ndetse akaba na député yategetse izindi za ministeri zirimo iz'akazi iz'urubyiruko iz'umurimo n'urubyiruko ejo bundi mu kwezi kwa kane bamugira ministre w'ingabo. Ministre w'ingabo murabizi ubwo ni ukuvuga ko bari bamushyize kujya gutegeka uriya muhungu wa Museveni General Ken Rugaba. Uyu mudamu rero kimwe na se ise ni Philemon Mateke nawe wabaye ministre igihe kirekire muri guverinoma ya Museveni ise akaba ari umuntu utarigeze wemeranya na Museveni kuri biriya byo gushyigikira FPR ariko kubera ibyo Museveni ntabwo babyanganiye bakomeje gukorana cyane cyane ko uriya Philemon Mateke muri kariya karere ka Kisoro niwe arakomeye cyane ku buryo Museveni yaravugaga ati uyu muntu mwiciyeho Kisoro yose nabanyitakaje na Kigezi ni ahantu hanini cyane rero kandi ni hafi y'iwabo ariko bibonaga cyane cyane muri uriya Philemon Mateke ise uyu mudamu Sara Mateke. Uyu mudamu nawe rero kuko yari depite mu nteko ishinga amategeko ntabwo yahwemye kuvuga ko Ubugande butagomba gushyigikira uriya mutwe wa 2023. Ejo bundi rero noneho abaye ministre w'ingabo urumva ko byahuye no kuvuga ko Ken Rugaba yavuze ati uraje sha ati reka nze nkwereke ibyo ngibyo byo gukeka ko agomba kuba kuko baravuga ngo yarapfuye ashobora kuba yararozwe ibyo nabibonye kuri iki kinyamakuru Breaking News rero iravuga ko irandika ngo décès du ministre de la défense ugandaise avuga bati ministre w'ingabo yapfuye wo mu Bugande aravuga rero ko Sara Mateke wavutse ku itariki 15 z'ukwa 7 1974 yapfuye ku itariki ya 7 z'ukwa 9 no kuvuga kwa gatandatu muri uyu mwaka akaba yarabaye député akaba yari na ministre w'ingabo wo mu Bugande bakavuga ngo cette brave femme de la tribu Hutu abantu uyu mudamu rwose wo mu bwoko bw'abahutu yari yaramaganye iriya politiki ya perezida Museveni yo gushyigikira umutwe wa 2023 n'ingabo z'u Rwanda za FPR hariya mu burasirazuba bwa Congo abarega kuba inyuma y'ubwicanyi ndengakamere no gufata abagore ku ngufu hariya muri za Rucuru Masisi na Nyiragongo.
ngo kuri 20 kuri 30 z'ukwa munane ni ukuvuga mu byumweru bishize cette dame avait exigé des sanctions et des arrestations de cadres cités dans le rapport dans l'appui au M23. Urabona rero uyu mudamu ntabwo yaryaga iminwa yaravuze ati ku itariki ya 30 z'ukwa munane yari yavuze ati abantu bose raporo za Loni zivuga ko bashyigikiye umutwe wa 23 n'ingabo z'u Rwanda hariya muri Congo bagomba kubafatira ibihano. Ku itariki ya 9 iki kinyamakuru kiravuga ko habaye ngo inama yihutirwa yabaye i Kampala irimo umuhungu wa Museveni General Muhoozi Kainerugaba Rugaba ikabamo James Kabarebe ikabamo Bertrand Bisimwa ikabamo Sultan Makenga ikabamo Colonel Nanga hanyuma ngo bagomba kwiga ingamba zo gukuraho uyu mudamu Sara Mateke kuko ngo babonaga ababangamiye. Aha rero ngo muri iyo nama niho bavuze ko bagomba kumuroga hanyuma bakavuga ko ku itariki ya 7/9 muri uyu mwaka ejo kuwa 6 2 za mu gitondo yarapfuye ngo yicwa n'indwara abantu bavuze ngo yishwe n'umutima hanyuma umuryango ukavuga ko bamuruzi kandi ngo uruzi ukaba bwarateguwe n'umuhungu wa Museveni Muhoozi Kainerugaba. Iyi nkuru y'uko bamuruzi ntawayihagararaho ariko burya nta hari umwotsi hose nuko haba hari umuriro cyangwa se hari umuriro hose haturuka umwotsi ni ukuvuga ko uyu mudamu uko bigaragara niba nk'umuntu koko wajyaga avuga ati ibyo bintu byo gukomeza kujya gutera Kongo mugafata abagore ku ngufu mukica abantu hariya muri za rucuruza Nyiragongo bigomba guhagarara nta kuntu uriya muhungu wa Museveni murabizi ko avuga ati bariya abantu baratera hariya ni bene wacu twebwe turi abahima turi abatutsi tubiki mbese muribuka za twitize nagenzi bashyiriraho nta kuntu rero yari kwihanganira ibyo uyu mudamu wenda cyane cyane ko ari gukora n'umuhutu wenda ni iki kinyamakuru cyashyizemo umunyu ariko burya nta kabura imvano nk'uko abanyarwanda bajya babivuga. Tumwifurije rero iruhuko ridashira Sara Mateke. Indi nkuru yavuzwe ndabona ari iyo ku itariki 9/9 ni ukuvuga ko ariyo muri iki gitondo saa 10:40 ni ukuvuga ko bayipuburiye mu rukerera bayitangaje mu rukerera ni Africa Intelligence avuga ngo gere dans l'est le service de renseignement congolais rwandais en passe de finaliser un accord avuga bati inzego z'ubutasi z'u Rwanda n'iza Congo barimo bagiye kurangiza amasezerano yabo bakoranye baravuga iki baravuga ngo dans le plus grand secret et sur médiation angolaise avuga bati n'ibanga rikomeye cyane abangora aribo bahuza abantu bategeka za maneko zikomeye cyane le maître espion bategeka mbese inzego z'ubutasi z'u Rwanda na Congo ngo bahuye hariya muri Rubavu ukuba ku Gisenyi ku itariki ya 29/30 z'ukwa munani aravuga rero ko bakoze imishyikirano ngo ikaze cyane yari irimo amagasa ikomeye hanyuma ngo bakaba barageze ku masezerano amasezerano ngo yo gukura ingabo z'u Rwanda muri Congo nayo neutralize FDLR ni ukuvuga gufata mpiri FDLR ibi rero ni igitangaza. Iyi nkuru ubundi Africa Intelligence aba ari inkuru murabona ko haba handitse ngo la suite de cet article réservé aux abonnés nivuga ko ibikurikiyeho utabibona ariko mba nabibonye njyewe ibikurikiyeho ni iki ibikurikiyeho nabibonye ikishya kirimo nuko reka nze ndebe iyo nabonye iri mu cyongereza kuko iyi Africa Intelligence yandika mu ndimi nyinshi yashyizemo mu cyongereza baravuga ko bageze ku masezerano ko bagomba gukubita FDLR bakayikura mu nzira hanyuma u Rwanda ngo rukabona gukura ingabo ibi ngibi ndagira ngo nongere ngire icyo mbivugaho ibintu byo kuvuga ko bagomba kugenda bagafata mpiri bagakuraho FDLR ibi ni ibintu n'ikibazo u Rwanda rwakomeje kwitwaza ariko mwumvise ko atari cyo u Rwanda ruba rushaka kujya kwicukurira ariko kuko ruzi ko ikibazo cya FDLR kidashobora gukemuka kuriya na rukomeza kugishyira imbere nyine kugira ngo Congo ikomeze ibe mu ngorane ibe mu mayira abiri kuko muribuka ko Kabila Joseph Kabila yari ameze nk'umuhungu wa Kagame mwaranamubonye ku mafoto yigeze no kuba umuntu umeze nka kigingi we babandi ba escort
urumva rero amaze kuba perezida wa Kongo u Rwanda rwakoze icyo ushaka muri Kongo niho bajyanye abasirikare iryaguye bajagajaga ari amashyamba yose ya Kongo bica impunzi karahava bageza n'igihe bakoresha n'indege muri bukana babibabwiye za operasiyo bakozeyo bajyanye yo operasiyo imwe yitwa Kimya bajyana yo umoja wetu bakora amani leo ni nyinshi bagiye bagira Kimya ya mbere Kimya ya kabiri amani leo umoja wetu baragiye bica impunzi kuko barazica umuntu wese bavuga baturiya n'umuhutu wa po baga na uruhinja mbese barakubuye uri yakiseke damaze kujyaho nawe yaragiye acomekana acodekana gatoki na Perezida Kagame nkuko iki kinyamakuru Congo Durable Net cyari cyayifashe iyi foto urabona ko cyari cyaranditse ngo Kagame Tshisekedi la foto qui déchaîne les passions urabona Kagame ni ntajya aseka ariko aravuga ati nzakuvisha aho amaherezo iyi foto rwose njya nkunda kuyireba nkavuga nti Tshisekedi yamenye ubwenge ni bya bindi ngo ubwenge buzuje buhise Tshisekedi rero yaravuze ati Kagame ni inshuti yanjye aramwemerera nawe Kagame nawe icyo gihe yajyanye ingabo muri Congo Tshisekedi abimwemereye naho barashe impunzi karahava icyo gihe niho bakoresheje na za helikopteri zirasa mu mashyamba zirayatwika yose aho impunzi zashobora kwihisha hapfuye icyo gihe bavuga ko hapfuye impunzi zirenga 500 cyane cyane muri aho bari bazisanze muri camp barayirasa bakoresheje indege nta n'umwe rero wavuye aha ngaha nyine murabona ariko ubu ngubu Tshisekedi nababwiye n'ubwenge buzujije buhise Tshisekedi yageze ahabona ko umuntu bacomekanya agatoki atari yari yarimo amurya ubwenge amubwira ati ndakuzi wowe nakurungurutse buriya nzakurangiza kandi niko byagenze ntabwo byatinze nari ndimo mabwira inkuru nyine mbabwira ko izo nzego z'ubutasi zahuye zigashaka nyine ngo kunetralize FDLR nibyo rero bavuga rero ko bazakuramo ingabo z'u Rwanda ariko bakanetralize FDLR kunetralize rero murumva no kugenda bakabica bakabakuraho ntihasigare no kuba inkuru bazabigeraho bate ko byabananiye bose ikindi nababwira nuko abantu bari bakuriye iyo nama ni kanze mbabwira bari bo ravuga ngo bavu meeting yari ihagarariwe wayiro witegetse wayoboraga no witwa Matias Bertino Matondo akaba ategeka inzego z'ubutasi za Angola hanyuma mu Rwanda rwari ruhagarariwe na Brigadier General Jean Paul Nyirutama utegeka wungirije Rwanda National Intelligence and Security Service utegeka inzego z'ubutasi zo mu Rwanda wungirije hanyuma Congo ihagarariwe n'umuntu utegeka inzego z'ubutasi za gisirikari witwa Major General Christian Royel akaba rero yari kumwe n'utegeka Agence Nationale de Renseignement witwa Justin Inzun Kakiak aya masezerano rero yabo murumva uko bivuga Congo abantu benshi bavuze bati yishyize mu kagozi n'ubundi kuko FDLR bakomeje kwibwira bati muzane tuyihige bakayihiga ahubwo bakica impunzi babona bazirangije bakavuga bati ntabwo FDLR twayirangije bakaguma ngo bagacukura bagafata ibinombe n'ubu ngubu bumvise ahantu bafashe uko hangana none se FDLR yabisigaye kuko ubu ngubu baragiye bari hafi gufata kimwe cya gatatu cya Congo yose iyo FDLR yabirihize ni ukuvuga rero ko ahangaha Congo yongere ishyira ubwenge ku gihe kuko aho barayijyana ntabwo izabyikuramo indi nkuru nabonye ngira ngo mbasangize ni iyi ngiyi ya Yohani Batista Nkuringoma narebye kuri Facebook ye umunyamakuru Nkuringoma muzi ko yabaye umunyamakuru ndetse agategekana na Minisiteri y'itangazamakuru ku gihe cya FPR arimo aravuga ngo noneho Kagame arakora iki noneho ngo inkuru dukesha Jean Paul turayishimira avuga ko Alfred Gasana yaba yarangiwe kuba ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi ngo iyi nkuru nibibaye impamo bizaba ari byiza ngo kuko uyu mugabo ibimuvugaho biteye ubwoba ngo ibyo byasobanuwe neza mu kiganiro cyakozwe n'umunyamakuru witwa Nyesu w'Imana Nkusi aganira n'uwitwa Frodise Matuje wahise aburirwa irengero hari mu 2022 ngo iki ubwacyo giteye inkeke kandi gikeneye kwitabwaho mu buryo bwihutirwa ngira ngo ibi ngibi nta bya Alfred Gasana
ntabwo twirirwa tubitindaho. Naramubuza Fred Gasana bihagije. Fred Gasana yaragiye afungiye muri amatuje mu mwobo w'imyaka 2 n'igice, umugore baramutwara, abana be barandagara, ahaviriyemo agize ngo arijajara, avuze ati baranshimuse. Gasana arongera arengeza, arongera aramuzimiza. Ubu rero Afrodishi Matuje yaravuze burundu hashize imyaka 2, noneho nta wuzi irengero rye, agomba kuba yarapfuye, kuko Gasana yawe agomba kuba yaramubwiye ati nta uva mu mva kabiri. Uriya Gasana rero ntabwo ari wajimije wenyine, wenda uriya niwe watinyutse kubivuga. Abandi bose Anyesi Uwimana Nkusi Anyesi yakoresheje ibiganiro byinshi kuri bariya abantu bajimijwe na Gasana, yashyizemo abitwa ba rononnye, abitwa abandi ni benshi. Hari n'uwo bafunze rwose bamugejeje muri gereza, bamushimuse epfo mu gitondo baramujyana batabana we ngo baguye mu Kivu, asanga abana be babiri b'incuke bose bararemba ku Kivu, agahinda karamwica. Kandi umugore ngo bari bihari bari bamwishe, urumva kugira ngo bakushyire muri kasho numara mu nk'iminsi ibiri bace uhinganye mu bajyo wawe, bafata abana wawe babanige babashyire mu Kivu, bakubwira bati ngwino urebe abana bawe binaze mu Kivu. Urumva ni kagahinda. Njye mubwira ko FPL ifite uburyo bwo gukora ikarimbura imiryango, ejo bundi nongeye kubisubiramo. Niyo n'indi n'ikindi kimenyetso iyo babivuga muri ibyo biganiro bya Uwimana Nkusi Anyesi, hari ibyumvise umusatsi ukakuvuka umutwe. Indi nkuru yashyizwe ku rubuga kuri za Facebook vuba aha ngaha ni ibaruwa yanditswe kuri 28 z'ukwa kabiri muri uyu mwaka, ikaba yaranditswe n'uwitwa Ndengera Ale Patrick Ndengera, ngo ni perezida w'abanyarwanda baba muri Canada, bya bindi bita ngo ni diaspora. Uyu mugabo rero yandikiye uyu mudepite witwa Ariel Kabayaga, nawe n'umudepite wo muri biriya bice by'ibiyaga bigari, ngira ngo ni umunyarwanda kazi cyangwa umurundi kazi ariko wabonye nationalite ya Canada. Ubu ngubu rero akaba ari depite, akaba ari umushinga amateka wa mugani w'Abarundi. Yaramwandikiye rero ngo amubwira ngo Canada ngo igomba gushyira FDLR kuri liste y'imitwe y'iterabwoba. Namanje kugira ngo ibaruwa ya Ndengera wenda siyo, kuko mabizi hanze hano ushobora wenda no kugira, ariko nagezeho ndashakisha nsanga Ndengera ubwe yarayitangaje kuri page ya Twitter. Murayibona page ya Twitter ya Ndengera ni ngiyi. Murabona ko ayiha Kabayaga Ariel, akayiha Justin Trudeau, niwe ministre w'intebe wa Justin Trudeau, ni ministre prime minister, akaba ari ategekana parti liberale. Uyu Kabayaga ni iki? Kabayaga ni Ariel Kabayaga ni member of parliament for London West, ni umudepite wo muri Ntuza. Urabona ko abwira na parlement yo muri Canada. Yewe ibaruwa yayohereje na Village Urugwiro, ayohereza na FPL Inkotanyi, ayohereza Agiro Prosper, niwe ambasaderi muri Canada, Rwanda High Commissioner of Rwanda to High Commissioner of Rwanda to Canada, hanyuma Vincent Biruta, icyo gihe yari minisitiri wa interior, yagomba kuba yashyizeho vuba ngaha kuko Biruta abaye minisitiri wa interior ejo bundi. Hanyuma yohereza na primature mu Rwanda, yohereza Rwandan Canada, imvaho nshya igihe Melanie Joly, n'undi mudepite minisitiri z'affaires étrangères, ni minisitiri z'affaires étrangères wa Canada, yayoherereje Toronto Star, ni ikinyamakuru cyo muri Canada, ayohereza na Globe and Mail, nacyo ni ikindi kinyamakuru cyo muri Canada. Murabona ngo ni request of government of Canada to add FDLR on terrorist list. Ni ibaruwa rero niyo Ndengera aba yanditse. Hanyuma ikindi nabonye ni uko iyi baruwa impamvu navuze nti ifite uburemere, guverinoma ya Canada nayo yagezeho irasubiza. Ni ahangaha ibaruwa nayo nayibonye. Murabona guverinoma ya Canada, service de securite publique, ni ukuvuga ko abantu bamushubije ni abantu bashinzwe inzego z'ubutasi, baravuze ngo dia Alain Patrick Ndengera. Baravuga bati rwose Ndengera utegeka diaspora ya Canada. Murabona Alain Patrick Ndengera diaspora Canada, bayimwereje par mail gmail. Baramubwira rero bati ibaruwa yawe yo kuri 28 z'uyu mwaka twarayibonye, itubaza kugira ngo dushyire FDLR ku ilisiti ya ya miryango y'abagome, the criminal code. Bavuga bati muri Canada dufite itegeko icyo bita the criminal code, ni ukuvuga rigenga iriya miryango yose. Bavuga bati ni imiryango ya ruharwa,
avuga rero ngo nayo ngo FDL bayishyire kuri iyo list avuga ati nkwandikiye mu izina rya Dominique Leblanc ministre ushinzwe umutekano mu gihugu avuga ati ni ngiyewe umukurikiye mwungirije nkaba nshinzwe ibyerekeranye ibintu byose by'ubugome n'urugomo bishobora kuba kuri za murandasi ndetse n'ahandi hose aho byahungabanya umutegeko umutekano w'abaturage avuga ati umbabarire rwose kuba ngushubije ntinze atari ko icyo nshaka kubabwira ni usanga nabo barakenguje bakavuga bati ibintu uyu mugabo aratubwira ni ukubifatisha amaboko abiri icyo bita prendre avec des pincettes ni nko gufata wigengesereye aravuga ati nahangaha aravuga ati kugira ngo abantu tubashyire kuri iriya liste ati ni ibintu bikomeye cyane iriya criminal code tugomba kuba dufite ibimenyetso bigaragara hagomba ibimenyetso bigaragara kugira ngo dushyireho abantu kuri iriya liste kuko ntabwo ari ukwikinisha ni liste ikomeye cyane avuga ati rero ati njye ndabona kuri njye ari inappropriate ati ibyo umbwira ntabwo bifatika ati kuri njye ntabwo nakwirwa mvuga ko uriya mutwe tuzawushyira kuri iriya liste kuko iriya processus bavuze ntayihari bakavuga bati icyakora tuzakomeza lisiti irafunguye igihe wenda ibimenyetso byabonekera twawushyiraho maze rero iyi nkuru ya ndengera na FDL niyo turangirijeho makuru nasomye kuva muri iki gitondo ndumva araye nafashemo nkuko mbabwira haba hari andi ariko yose sinayasoma ngo nyarangije ayo nayo ingenzi nabonye ngaho rero mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard naho kuwa mbere utaha